Hanyuma Jacques Karame. buriya muri Bibiliya nta hantu nta murongo urimo uvuga ngo umukozi akwiriye ibihembo cyangwa ntago tuba tuwusobanukiwe. Uwo murongo urimo. None abakozi b'Imana ntago baba bakwiriye ibihembo bibafasha mu murimo w'Imana? Twabihuza gute n'ubusobanuro cyangwa n'ubugorozi? Yego, urakoze. Wewe ntabwo uri umukozi w'Imana. Ndiwe? Nawe ukwiriye ibihembo. Ibyo rero ni byo ndimo kukubaza. Ureka nkubwire. Buriya iyo abantu bigishijwe nabi bajya bamenya nabi. Bajya bamenya dore ukuntu bihagaze. Mu gihe abakozi bakorera indamu, bakorera ibihembo, bakorera amafaranga, bagahembwa kuko bakora umurimo w'Imana, abo Bibiliya bita abajura, abambuzi, ndetse mu migani ho babita abicanyi. Guhembwa gusa mu iyobokamana ni uburi umwicanyi. Muzayisoma mu migani igice cya 33 umurongo wa 14 havuze ngo hari imiryango y'abantu bafite amenyo ameze nk'inkota n'ibijigo bimeze nk'ibyuma byo gutsemba abakene mu isi n'indushyi ngo bazikure mu bantu. Iyo ubona abantu bahembwa kimwe mu icumi n'amaturo, ayo mafaranga kimwe mu icumi n'amaturo bakayahembwamo ngo ni kuko ari abakozi b'Imana, baba bari kurya iby'Imana yageneye abakene, imfubyi, abapfakazi. Gukoresha uwo mutungo Imana yageneye abo uba uri kwicisha abo bantu amenyo ameze nk'inkota n'ibijigo bimeze nk'ibyuma. Hari ukujya ku mukene ngo umurye nk'igisimba, oya, ni ukurya utwo yakariye. Imana kimwe mu icumi n'amaturo yabigeneye imfubyi n'abapfakazi n'abakene n'indushyi n'impunzi, umurongo wa kabiri. Icyakora Yesu ubwe si we wabatizaga, ahubwo n'abigishwa be. Uyu ni umurongo wa Bibiliya. Mu madini noneho abantu bayobotse abuza abigishwa kubatiza mu gihe Bibiliya ibikwemerera. Ubugorozi ni ukwigisha ati mwa dini mwe oya, n'umwigishwa yabatiza, ngiyo imirongo ya Bibiliya. Noneho ubugorozi ni ukugaruka kuri Bibiliya. Urabyumva? Na TV akanya nk'aka ngaka turi kumwe n'umusore hano, reka tumusabe atwibwire kugira ngo dutangire tuganira tuziranye. Nitwa Irankunda Jacques, ndi umubwirizabutumwa w'ubushake, ubutumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi. Urakoze cyane Jacques. Wenda hari abantu bashobora kuba bumvise bwa mbere ubutumwa bwiza bwibwiriza n'ubugorozi, ntibamenye Ivugurura n'ubugorozi. ivugurura n'ubugorozi, ntibamenye bisobanuye iki. Watunyuramo muri makeya tukamenya icyo bisobanuye. Ubugorozi bisobanura gusubiza ku rufatiro imfatiro z'Imana zashenywe, amahame, inyigisho by'Imana byashyizweho n'Imana bikurwa, nuko abantu baza kubikuraho, kubikura mu mwanya wabyo, hanyuma bakigisha ibitari byo. Umurimo w'ubugorozi ni ugusubiza abantu ya nyigisho y'ukuri ya mbere uko yari imeze itaragorekwa. Kugorora, uramutse uri guhinga isuka ikagorama. Kugorora si ukuzana indi nshyashya, kugorora ni ugufata ikigororesho, reka nkite ngutyo, ugahonda ya suka ukayikura mu mwanya igorama yajemo ukayisubiza aho yahoze itaragorama. No mu by'Imana, Imana yaremye umuntu utunganye. Mu migani igice cya nono umubwiriza igice cya karindwi umurongo wa 29 haranditswe ngo dore icyo nabonye gusa ni iki, ni uko Imana yaremye umuntu utunganye ariko abantu bishakiye ibihimbano byinshi. Ibi umuntu utunganye, iby'Imana, umuntu Imana yaremye yari atunganye, n'ibyo yashyizeho ku isi n'ibyo Imana yigishije byari bitunganye. Umuntu amaze kugorama nawe aragoreka. Umugambi w'ubugorozi ni ugusubiza abantu ibintu by'Imana, gusubiza ku rufatiro. Mu gitabo cya Zaburi igice cya 11 umurongo wa 3 niho havuze ngo niba imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki? Imfatiro ni amahame yo kwizera, ni byanditswe byera, ni ijambo ryera abantu bigisha uko ritari. Muri Yeremiya igice cya 7 umurongo
uwa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu handitswe igisubizo cy'ubuvugura n'ubugorozi ibyo ari byo. Reka nsome igitabo cya Yeremiya. Twatangiye kuganira twageze kuri. Reka mbere yuko ubwo twinjiye mu turakoresha n'imirongo tutajya kure, reka twiragize Imana idufashe muri kino kiganiro, kugira ngo ibi iby'Imana Imana bibemo kandi tube habugufi, tuvugishe, idukoreshe, tuvuge ibyayo. Reka dusenge. Urakarama Data wera, turagushimye izina ryawe nirabwe icyubahiro, utugirire neza kuko uduhaye uyu mwanya n'aya mahirwe kugira ngo twongere tuganire ku byawe. Wandikishije yuko aho babiri cyangwa batatu bateraniye baganira ku byawe, ushyuze ukabana nabo, turakwinginze ngo ubane natwe, kandi abantu ku isi ubamenyeshe ibyawe mu manyakuri yabyo, kandi dushoboze twese kubigenderamo. Uzaduhemba ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Amen. Yego, nari ngarutse mvuga igisobanuro cy'ubugorozi ngeze kure, ahubwo reka nimbike mu gitabo cya Yeremiya igice cya karindwi, hari igisobanuro cy'icyo ubugorozi aricyo. Haranditswe ngo ivugurura niki, ubugorozi niki, nukubashishe. Umuhanuzi yashyizeho igisobanuro aravuga ati, ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka riti, hagarara mu irembo ry'inzu y'Uwiteka uharangurire iri jambo uti, nimwumve ijambo ry'Uwiteka ab'i Buyuda mwese abanyura muri iri rembo bajya gusenga Uwiteka. Umurongo wa gatatu, Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga ityiti, nimugorore inzira zanyu n'ingeso zanyu, nanjye nzabaha gutura aha hantu. Ntimukiringire amagambo y'ibinyoma ngo muvuge muti, urusengero rw'Uwiteka, urusengero rw'Uwiteka nguru. Kuko nimugorora rwose inzira zanyu n'ingeso zanyu, mugasohoza imanza zitabera z'umuntu n'umuturanyi we, nimubonerane umushyitsi n'impfubyi n'umupfakazi, nimuvushirize amaraso atariho urubanza hano, nimukurikire izindi mana zitabateza amakuba, nibwo nzabaha gutura aha hantu igihugu nahayeho basogokuruza uhereye kera ukageza iteka ryose. Ku murongo wa gatatu handitswe ngo Uwiteka Imana ya Isirayeli iravuga iti, nimugorore inzira zanyu n'ingeso zanyu. Iyo bavuze ngo kugorora inzira n'ingeso, ingeso ni imico y'abantu, imyitwarire y'abantu. Iyo bavuze ngo abantu bagorore ingeso, baba bashatse kuvuga imyitwarire, imico, imigenzereze y'abantu, individuals, just abantu ku giti cyabo. Ibyo Bibiliya ikwigisha ubikurikize, sibyo? Igi jambo ry'Imana bagusomera ujye ubishyira mu bikorwa. Mbese ubu umukirisitu ari kusana kirisitu mu mico, mu ngeso, sibyo? Nugusoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa ahavuga ku byabari naba, uzasoma ngo baruhiri naba yari umunyangeso nziza wuzuye ubwenge n'urukundo, sibyo? Ngo maze ngo ajya kubwiriza ubutumwa bwiza abantu benshi mu kirere arimo, ngo bakajya bongererwa umwami Yesu, abakizwa bakaba benshi bitewe nuko ngo barebye ingeso nziza, sibyo? Bibiliya itwigisha yuko dusabwa kugira ingeso nziza, imico, byinshi twigishwa byiza by'Imana, ariko abantu kabona batari kubigenderamo, sibyo? Waba uri umucuruzi, mu migani igice cya 11 akavuga ngo urugero rw'uburiganya ni ikizira ku Uwiteka, ibyo ukaba warabyize ariko ukaba utabishyira mu bikorwa. Ingeso, ivugurura ni ukwivugurura, ni ukwikosora. Mu kirundi ni byende ibiti ikanguka, ububyutse. Ivugurura ni ukwikosora, ukareba yuko usa n'uko ijambo ry'Imana rivuga. Ibyo ni byo bita ivugurura. Noneho ubugorozi bwo, Bibiliya iravuze ngo mugorore inzira n'ingeso. Inzira ni amahame yo kwizera,
ibyanditswe byera, abantu bakareba yuko ibyo bizeye bihuye n'uko Bibiliya ivuga, bihuye na mbese ibintu bizera, ibyo kwizera kwawe iyobokamana yawe ni nyakuri cyangwa irayobye. Ese ntiwaba wayarayobye? Kuko habayeho kugoreka. Ndaguha urugero, urabyumva, ugasanga hari idini uko byagenda kose urimo, sibyo? Ugasanga Bibiliya yawe utunze. N'urugero, wowe usanzwe mwizera usanzwe, Bibiliya yawe ikwemerera kubatiza, urabyumva, ariko idini ryawe ryo ntiribikwemerere. Aho kantu siri kukumva? Aho ikosa ntabwo bari hakwiye kugorogwa inzira, doctrines, imyizerere, teachings and doctrines, imyizerere, inyigisho, ubugorozi bugambiriye ngo abantu bongere bige, bigishe, bigishwe, bizere, bayoboke Imana nk'uko Bibiliya ivuga. Turi kubyumva? Wenda nk'ubwo rugero nari mbivuze, mu madini menshi hafi ya yose ntabwo bemerera abizera, abigishwa basanzwe kubatiza. Ubatiza ni umuntu runaka uba ngo warabyerejwe, warabitorewe, warabisigiwe. Kandi ahubwo Bibiliya ivuga ngo nuko mugende mu mahanga yose mwigisha abari mu butumwa bwiza, abemeye muwabatize. Twibuke ubutumwa, ubwiwe wese ni umuntu wese ubwiwe ubutumwa. Mu gitabo cy'Ibyakozwe mu gice cya 9 umurongo w'icumi, Byakozwe mu gice cya 9 umurongo w'icumi, wa wundi witwa Pawulo, kera ataraba Pawulo yari Sauli, yabatijwe n'umwigishwa witwa Ananiya. Niko hano mu Byakozwe intumwa igice cya 9 umurongo w'icumi. Ni urugero ruto nayo nguhaye. Muri Yohana igice cya 4 umurongo wa mbere, Yohana igice cya 4 ubutumwa bwiza umurongo wa mbere, haranditswe ngo nuko, reka masome kugira ngo ntanyuranya gato ya nkinki bagi guko bitangira. Haravuze ngo ni igisobanuro cy'ubugorozi, wumva icyerekezo cy'ubugorozi cyaricyo. Yego, hati nuko umwami Yesu amenya yuko abafarisayo bumvise ko yigisha kandi abatiza benshi arusha Yohana. Umurongo wa kabiri, icyakora Yesu ubwe siwe wabatizaga ahubwo nabigishwa be. Uyu ni umurongo wa Bibiliya. Mu madini noneho abantu bayobotse abuza abigishwa kubatiza mu gihe Bibiliya ibikwemerera. Ubugorozi ni ukwigisha ati mwa dini imwe oya, n'umwigishwa yabatiza, ngiyo mirongo ya Bibiliya. Noneho ubugorozi ni ukugaruka kuri Bibiliya, urabyumva. Mu gitabo cyitwa Tragedie des siècles, ni intambara ikomeye, muzasoma mu magambo avuze ngo Roma yakuye Bibiliya mu bantu, yambura abantu Bibiliya. Umurimo w'ubugorozi wari ugambiriye kugarurira abantu Bibiliya, bene magambo bakizera kandi bakiga bakigishwa ibihuye na Bibiliya. Numva ngushubije muri magufiya. Ubugorozi buragutse, ariko aho nkunombeyeho gato ya kugira ngo wumve icyerekezo cy'ubugorozi. Yego, biri kumvikana, kandi n'undi wese udukurikiye ashobora kuba atasobanukiwe yakwandika muri comment kugira ngo abaze ikibazo ubundi azasubizwe. Yego, hanyuma watubwiye yuko uri n'umuvugabutumwa w'ubushake. Watubwiye yuko uri umuvugabutumwa w'ubushake, ni ukuvuga hari abavugabutumwa b'ubushake n'abavugabutumwa batari ab'ubushake. Wadusobanuraho gato ubundi tugakomeza. Byongera ngo ubajije ikibazo nkana, abanyabushake abakorera ubushake, abakorera ubushake bakora badahembwa nta bihembo, urabyumva? Yego. Mu gihe abakozi bakorera indamu, bakorera ibihembo, bakorera amafaranga, bagahembwa kuko bakora umurimo w'Imana, abo Bibiliya yibita abajura, abambuzi, ndetse mu migani ho babita abicanyi. Guhembwa gusa mu iyobokamana ni uburi umwicanyi. Muzayisoma mu migani igice cya 33 umurongo wa 14, havuze ngo hari imiryango y'abantu bafite amenyo ameze nk'inkota n'ibijigo bimeze nk'ibyuma byo gutsemba abakene mu isi n'indushyi ngo bazikure mu bantu. Iyo ubona abantu bahembwa kimwe mu icumi n'amaturo, ayo mafaranga kimwe mu icumi n'amaturo bakayahembwamo ngo ni kuko ari abakozi b'Imana,
baba bari kurya iby'Imana yageneye abakene, impfubyi, abapfakazi. Gukoresha uwo mutungo Imana yageneye abo, uburi kwicisha abo bantu amenya ameze nk'inkota n'ibijigo bimeze nk'ibyuma. Hari ukujya ku mukene ngo umurye nk'igisimba, oya, ni ukurya utwo yakariye. Imana kimwe mu icumi n'amaturo yabigeneye impfubyi n'abapfakazi n'abakene n'indushyi n'impunzi n'abarewi bataye igihe bacyuye igihe batakiriho, babandi batambaga ibitambo by'ihene n'intama, uziko bitagitambwa n'umurimo wabo woro warahagaze. Hanyuma ayo mafaranga agahabwa abo ngabo. Mu madini ayo mafaranga ntahabwa abo, ahubwo arazamuka mu nzego zo hejuru agahembwa ba bandi bakuriye amadini, ba nyiri gushinga amadini, abayayoboye n'abagiye bahabwa akazi n'ayo madini. Mbese uwakubaza, reka nze nanjye nkubaza, nanjye nigira umunyamakuru gatoya, ari ukugira ngo umukire afashe umukene no kugira ngo umukene afashe umukire, wahita mwike? Ni byiza yuko umukire afashe umukene. Yego. Rev ukuriye idini, nyiri dini na wa mwigishwa, wa muturage wungu uyu wagate, uyu mwigishwa, umukire ni uwuhe? Good, kirumvikana n'umwana yagisubiza, dore ugiye kudidimanga. Birumvikana. Iyo amafaranga Bibiliya, iyo abakene mu madini, abakene bafasha abakire. Bibiliya ivuga ngo aba mu byakozwe n'intumwa igice cya 20 umuntu wa 33 haranditswe ngo Pawulo, intumwa y'Imana, intumwa apostle. Haranditswe ngo sinifuje ikintu cy'umuntu uwo ari we wese. Abapasiteri, abashumba, n'abiyita abakozi b'Imana n'abapotere b'uyu munsi bifuza ikintu cy'abantu, si bajya basaba ibintu abantu. Ariko Pawulo ati sinifuje ikintu cy'umuntu uwo ari we wese, ari ifeza cyangwa izahabu cyangwa imyenda. Ifeza, izahabu cyangwa imyenda. Ubwanyu muzi yuko ya maboko yanjye ariyo yankenuraga ibyo nari nkenye n'abo twari kumwe, nababereye icyitegererezo muri byose, yuko ariko namwe mukwiriye gukora imirimo kugira ngo mubone uko mufasha abadakomeye. Urumva abafashwa ni abakomeye n'abadakomeye, n'abadakomeye financially, just mu economically, no kwibuka amagambo umwami Yesu yavuze ngo gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Ibyo abakorera bushake nababwiriza ubutumwa ku buntu, kuko nibyo Bibiliya idutegeka. Matayo igice cya 10 umurongo w'8, abatumwe kubwiriza, batumwe kubwiriza ariko ku buntu. Pawulo mu byakozwe ni mu gice cya 9 umurongo wa 17 handitsweho yuko yavuga ubutumwa abuvuga ku buntu. Ku buki? Ku buntu. Just noneho Yohana igice cya 10 umurongo w'8 havuga yuko ku murongo w'icumi n'uw'umunani n'uw'icumi kugeza 11 havuga yuko iyo uragira uragira intama ariko ugakorera umushahara, ugakorera ibihembo byitwa hiring, just uhembwa, wara uri angaje, uhembesha ngo uburi umujura, uburi umunyazi, uburi umwambuzi, kandi ngo ntuburi umwungeri nyakuri. Mu yandi magambo, uri umwungeri gito. Mu yandi magambo, uburi umuyobe kandi uyobya. Yego. Aho rero twahisemo gukora nk'uko Imana idutegeka, dukora dukoze ku buntu, tukabwiriza ubutumwa ku buntu, kuko ari cyo Imana iduhamagarira gukora no kubwiriza ijambo ry'Imana, tukaragira intama nk'izacu nk'abazazibazwa. Yego, uvuze amagambo meza kandi akomeye. Kuyahuza n'ubuzima bw'iki gihe n'insengero z'iki gihe, navuga ngo biragoye. Wenda urugero, hari umuntu umwe twaganiriye aratubwira ati njyewe niba mu bakristo banjye 50 bafite imodoka zihenze, nanjye ngomba kuba nyifite. Niba bafite amarange rovers ari 50, nanjye hagomba kubonekamo iyanjye. None ubwo ngubwo niba ashumbye cyangwa se ayoboye abantu bafite ubutunzi, ubwo kuba yababwira ati nanjye nimufatanye mume imwe nanjye nyigire, ntabwo bihuye n'ijambo ry'Imana? Wabyumva gute? Hari ubwo uyu murongo nige iyi nyandiko nigeze kuyisoma, ariko reka nongere nyisome, kuko mu gitabo
urwa mbere rw'Abakorinto igice cya cumi na kimwe umurongo wa cumi na gatandatu dore uko handitswe. Cumi na kimwe gatandatu urwa mbere rw'Abakorinto haranditswe ngo yego haranditswe ngo cumi na kimwe umurongo wa cumi na gatandatu handitse ngo ariko nihagira umuntu ushaka kujya impaka amenye yuko tudafite umugenzo nk'uwashaka kandi n'amatorero y'Imana ntawe ufite. Iyi Bibiliya idutegeka ko tudakwiye gukora umugenzo imigenzereze ihuye n'uko abantu ubwabo bashaka. Nta mugenzo uhuye n'uko abantu ubwabo bashaka uhuye na kamere ya kimuntu wari ukwiye kuboneka mu madini, ahubwo abantu bose mu matorero y'Imana harakwiye kuboneka umugenzo uhamywa na Bibiliya ahavutse ngo uku ni ko Uwiteka avuga. Yere Yesaya igice cy'umunani umurongo wa makumyabiri nimusanga amategeko y'Uwiteka n'ibiyahamya nibatavuga ibihuye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Ibyo bavuga, ibyo bigisha, ibyo bizera bihuye n'iri jambo, niba bidahuye nta museke uzabatambikira. Abaheburayo cumi na kabiri umurongo wa makumyabiri n'umunani haranditswe ngo nuko ubwo twegera ubwami butabasha kunyeganyezwa dukwiriye gukomeza ubuntu bw'Imana kugira ngo tubone uko dukorera Imana nk'uko ishaka tuyubaha kandi tuyitinya. Umurongo uravuze ngo kugira ngo tubone uko dukorera Imana nk'uko ishaka, mu cyongereza ho barasemura ngo dukorera Imana nk'uko mu buryo bwemewe. Twari dukwiye gukorera Imana nk'uko yo ishaka, apana nk'uko twe dushaka. Noneho dore iyo nyandiko nari mvuze ni iyi iri mu gitabo cyitwa Ubusobanuro bw'ibyakozwe n'intumwa, mu gitabo cyitwa The Acts of Apostles. Ndasoma ku rupapuro rwa 395. Abantu babatamika mu kanwa kabo niba turi kwigisha ijambo ry'Imana. Bibiliya ivuga ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka nave mu bidatunganye. Hano haravuze ngo some of the Ephesian brethren were wealthy but Paul had never sought personal profits from them. Mu by'ukuri amwe muri bene data, benshi muri bene data b'Abefeso bari abahegwe, bari abakire, ariko Paulo ntiyigeze ashaka inyungu ze ku giti cye zivuye muri bo. Uwo muntu ati ngo ufite ngo ni Range Rover ngo abayoboye bazifite ngo nawe rwose agomba kuyigira atari ngo abashungu kuko abashumbye ari kunyuranya n'iyi nyandiko. Si kubyumva Paulo umukozi w'Imana wumve si yari intumwa abo yarayoboye sibara Abakorinto abandikira Abakorinto ajya kubasezeraho uri kuvuga ngo bamwe muba muri bene data muba Kristo b'Abefeso bara abahegwe welethi but ntiyigeze ashaka inyungu ye ku giti cye ibakomotsemo. Impamvu it was not part of his message to call attention to his own wants. Ntago byari biri mu butumwa bwe guhamagarira abantu gukenura cyangwa se guhamagarira abantu kwita ku makeneye bwite. Rero abantu bari bakwiye kumenya ibintu uko bintu bimeze. Ntabwo ibyo ntari byo ni ukunyuranya na Bibiliya ni ntaho bihuriye. Uzamubwire aguha umurongo ubihamya nawe ubona uzabyemere nawe ubura kizaba ari ikibazo. Birumvikana. Ariko gatoya kuvuga atyo abagaragaje neza neza cyane yuko ari umwungeri gito urya intama aho kuziragira. Ndawusobanura uwo murongo reka ngutange Ezekiyeli igice cya 34 umurongo wa mbere ukamanuka gatoya. Ezekiyeli handitse ngo nabungeri gito ngo Imana ihana bungeri ba Isirayeli abungeri gito ngo nabungeri ngo bagize ibyibushye. Urabyumva ko kantu ngo ariko izagwaye ntibaziteho nabo bizera b'abakene abo ngabo badafite izo modoka zibadakungahaye
ntibabitaho ntibitabwaho abarwayi abasubiye inyuma mu by'umwuka bari hehe na hehe ntibitabwaho umva ukuntu umurongo uvuze wenda tutabivuga mu mutwe tukirengagiza akantu k'agaciro ku wenda akagira gatakara wumve mwene data umugenzi wanjye abantu hari utubibiri twabaga twanditseho ngo abiki gihe bakeneye ijambo ry'Imana hari indi nyandiko ivuze muri ndumva ari muri Ezekiyeli ivuze ngo abapastor abungere ngo banywe amazi y'urubogobogo ngo barangije ngo barayanywa bamaze kuyanywa bagiye guha intama amatungo baragiye intama bashumbye ngo barayatoba ngo barangize babahibiro iki ni ikibazo gikomeye umva ko ijambo ry'Imana rivuga muri Ezekiyeli riravuga riti Ezekiyeli riravuga riti Ezekiyeli 34 haranditse ngo abungeri ba Isirayeli bahanwa nuko ijambo ry'Uwiteka renzaho riti mwana w'umuntu hanura ibyerekeye abungeri ba Isirayeli uhanurire ubwira abo bungeri uti nimwumve uko Uwiteka avuga ngo abungeri ba Isirayeli bimenye ubwabo akandajya ntsindagira gucyo ujye ukitaho abungeri ba Isirayeli bimenya ubwabo muyandi magambo barakwiye kumenya umukumbi aho kwimenya ubwabo abo bungeri bazabona ishyano mbese abungeri ntibari bakwiye kuragira intama kuwa gatatu ariko mwebweho murya ibinuri mukiyambika ubwoya kandi mubagize iby'ibushye ariko ntago muragira intama bashya babagize iby'ibushye hepfo haravuze ngo izacitse intege ntizita ntimwazisindagije kandi ntabwo mwavuye izari zirwaye nizavunitse ntimwazunze izatatanijwe ntimwazigaruye kandi ntimwashatse izari zazimiye ahubwo mwazitegekesheje igitugu n'umwaga nuko ziratatana kuko ari nta mwungeri zifite ibiryo zibi byo kujya by'inyamaswa zo ku gasozi bari izi by'ibushye bazitaho uwo muronko uvuze kuki kubungeri abashumba abaragira intama bafite intama bashumbye bakita kuzi by'ibushye ariko ngo nabungeri bakuye guhanwa abungeri gito abita urubona ko izi by'ibushye bazitayeho ariko bagamije kuzirya bakiyambika n'ubwoya bwazo niyo iyo ukize mu idini bakwitaho barakumenya banagusura babaze naho utaha baye baza no kugusengera iwawe kumva ukagira ngo nukugusura no kugusengera gutyo kumba ari ukugira ngo bakurye ahubwo bakakubwira ko ari imigisha bari kuguhundagazaho ari amasengesho ubwo nibyo bita uburyarya indyarya igisobanuro cy'indyarya hari mwene data mwigeze kudusobanurira indyarya ndaseka indyarya numuntu kurya utwawe akakubesha ko ari wehe uri kumurya kandi ahubwo ari kurya utwawe ngiki gisobanuro cy'indyarya noneho akaza bakagumuza mu gihe umwigishwa umwizera wabo w'iyo kure mu kajagari iyo hijya mu bukene w'agataro harabona umukozi w'Imana n'umunsi n'umwe yamusuye ntaza aho ataha ni kwa ko ningwe zavunitse izagwa izo zizakenyeye ziri mu itoro ntibamenye uko zibayeho nabungere gito bagamije kurya intama batagamije kuragira umukumbi dore Imana ibintu yahanuye kuri abo bungere haranditse ngo ku murongo wa 11 uko ni kuwiteka avuga ati dore niba si yabungere nzababaza intama zanjye kandi nzababuza kuziragira bizagenda gute kandi abungere ntabwo bazongera kwimenya ubwabo nzakiza intama zanjye amenyo yazo ye kuba ibyo kurya harundi murongo uvuze ngo nzaba intama zanjye nzabaha abungeri bampwaniye nuko umutima ushaka mbese Imana yari hanuye yuko hazaza ubutumwa bwiza ubuzigisha intama ubukaragira intama butagamije kuzirya ahubwo bugamije ko izagwaye bazivure izavunitse bazicumbagize bazizunge mbese baziteho bite ku ntama bere kuzirya ahubwo baziragire baragira umukumbi nk'abazawubazwa bazawumurikira Imana dukwiye gutegura tukigisha ubutumwa bwiza tugamije ngo tumurikire ngo tutegure umuntu tuzamurikira Imana ashyitse kandi atunganye
uzabisoma mu gitabo cy'Abakorosayi igice cya mbere ndumva ari umurongo wa 28 gutyo. Urakoze. Hanyuma Jacques Karame. Buriya muri Bibiliya nta hantu nta murongo urimo uvuga ngo umukozi akwiriye ibihembo cyangwa ntago tuba tusobanukiwe. Uwo murongo urimo. None abakozi b'Imana ntago babakwiriye ibihembo bibafasha mu murimo w'Imana. Twabihuza gute n'ubusobanuro cyangwa n'ubugorozi? Yego urakoze. Wewe ntago uri umukozi w'Imana. Ndiwe. Nawe ukwiriye ibihembo. Ibyo rero nibyo ndimo kukubaza. Ureka nkubwire, buriya iyo abantu bigishijwe nabi bajya bamenya nabi, bajya bamenya dore ukuntu bihagaze. Umupasiteri ni umukozi w'Imana. Yego. Intumwa ni umukozi w'Imana. Apostle intumwa. Yego. Umuhanuzi ni umukozi w'Imana. Yego. Umwigisha ni umukozi w'Imana. Yego. Na wa undu kubura aho barateranira n'umukozi w'Imana. Yego. Na wa undu usenga n'umukozi w'Imana. Yego. Na wa undu uririmba n'umukozi w'Imana. Cyane. Iyo utekereje ko ngende umukozi w'Imana ababosa abakozi b'Imana nkanje. Hari ibintu nigeze nsoma bintera ubwoba binashekeje ariko bibabaje. Aho n'umwanditsi w'umwongereza wanditse igitabo kitwa ni Morfamu just ni igitabo kimuri literature. Ni inyandiko ziri allegorico ni inyandiko wandika ariko hari ibyo uri kureherezaho uri kubona ukandika ibiriho ukabyandika mu yindi shusho. Aho yagaragaje ngo bwari ubwami bw'inyamaswa ngo inyamaswa zagendaga ku mategeko zose zireshya imbere y'amategeko. Ubwo bari bafite mu mategeko arindwi hari itegeko rivuga ngo all animals are equal. Inyamaswa zose zirareshya imbere y'amategeko. Umwe ageze ku butegetsi imwe muri igeze ngo ku butegetsi irahindura itegeko ngo irarikosora kuko ngo yari inyagenge. Reka mvuge ngo yibwiraga ko ari inyagenge. Rya tegeko rivuze ngo all animals are equal irarihinduriraho ndika ngo irarivugurura ngo irarihindura ngo all animals are equal. But there are some animals who are more equal than others. Ngo inyamaswa zose zirareshya. Ngo ariko ngo hari izindi zirushijeho kureshya neza kurusha izindi. Ubwo nuri kumva ko haje mu busumbane. Mu gitabo cy'Abagalatiya igice cya gatandatu umurongo wa gatandatu haranditswe ngo umukozi w'Imana wese uwigisha n'uwigishwa bagabana ibyiza byose bangani. Bagabana ibyiza byose. Nimba uwo ari umukozi w'Imana ukaba ugiye kumuhemba akaba ashaka umushahara uwo nguwo na wa wundi yigishije nawe ayo yamuhe kuko ni kumurongo uvuze. Niba utabishobora rero jya gushaka Bibiliya wumve icyo uwo murongo uvuze ngo umukozi akwiriye guhembwa urebe ibihembo bavuze n'ibyo basobanuye. Reka turebe ibyo ari byo. Yego. Igitabo cya Matayo igice cya 10 guhera ku murongo w'8. Matayo igice cy'10 murongo w'8. Ariko turabwira abantu iyo ugiye kuvuguruza umuntu iyo umuntu akwigishije asomye nawe nujya kumuvuguruza uzasome. Urabyumva? Igihe unzaza kukuvuguruza ariko yasomye we ntusome. Uri kumva ko hari ikibazo? Good. Haranditswe ngo Yesu atuma ngo kujya kubwiriza ubutumwa bwiza ku murongo w'8. Mukiza abarwayi muzura bapfuye mukiza ababembe mwirukana abadayimoni mwahere ubusa namwe mujye mutangira ubundi. Dore ukuntu hepfo havuze mwahere ubusa namwe mujye mutangira ubundi. Hepfo ku murongo w'9 nimujyane zahabu cyangwa ifeza cyangwa amakuta mu mufuka wanyu cyangwa imvumba y'urugendo cyangwa amakanza abiri cyangwa inkweto cyangwa inkoni kuko umukozi akwiriye ibimutunga. Hari ahandi uyu murongo wasobanuwe harandikwa ngo
Yego, dore nkankomeze hepfo. Ariko umudugudu wose cyangwa itorero, ibirorero byo icyo muzinjiramo mushakemo uwo muri cyo ukwiriye abari we ubacumbikira mugeze aho mucumbukurira. Nimwinjira mu nzu mubaramutse. Inzu niba ikwiriye amahoro yanyu ayizeho ayizemo, ariko niba idakwiriye amahoro yanyu abagarukire, kandi nibanga kubarambike kubacumbikira cyangwa kumva ibyo muvuga, nimuve muri iyo nzu cyangwa muri uwo mudugudu mukunkumura umukungugu wo ku birenge byanyu. Ndababwira ukuri yuko ku munsi w'amateka igihugu cy'i Sodomu kizahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icy'uwo mudugudu. Hari ahandi havuze, natekeze kwa royu havuze ngo bazabakire. Niba bakire mubabwira ati amahoro y'Imana abane namwe muri abe muri iyi nzu, niba bahakaribu muzasangire nabo ibyo musanganye nabo mu nzu mwabo. Ngo ibyo urumva ibyo ni ibiki? Nibyo mwatetse. Ye, ntukitwaze mu gikapu ahantu uzagira imbabura iki gasafuriya ngo urateka mu nzira cyangwa se izindi mpiya zira kugoboka mu bundi buryo. Aho muzagenda bazabakira musangire ibyabo ibyo mubasanganye ubirye, nubwo batari bagufite bakwiteze bakwakira, mbese uburyo bwo kwakira abashyitsi. Bimwe Pawulo yavugaga ngo kuba mwarogeje ibirenge by'abera ni ukwakira abashyitsi, ngo abo ngabo babagenje gutyo babakiriye mubasabire umugisha mubirye musangire nabo ibyo mu nzu, ngo kuko umukozi akwiriye guhembwa. Uri kumva yuko ibihembo bagenye byo by'abashumba by'abakozi b'Imana gutyo ni ibiryo. Noneho ibyo se bishatse kuvuga iki? Ahari havuze ngo umukozi akwiriye guhembwa na hari hari kuganisha ibi bihembo by'imishahara bya buri kwezi ntago byemewe n'ijambo ry'Imana. Gukora ukorera inyungu, gukora ukorera umushahara ntaho bihuriye n'ijambo ry'Imana. None se babaho gute? Ibyanditswe byera Pawulo Bibiliya turayibaza. Buri kibazo cyose tugize tubaza Bibiliya, dusobanuza iby'umwuka iby'umwuka bindi. Nta kibazo cyose kibaho Bibiliya itagusubiza. None wakwibaza ngo babaho gute nk'abakozi b'Imana? Babaho gute abana bo bakwiga gute baka? Mbese babaho gute kandi bari abakozi b'Imana? Si icyo kibazo hano bahita bibaza. Bari bakwiye kubwiriza ubutumwa bwiza bafite akarimo bakora, bakuraho ibibatunga. Iryo ni itegeko. Ahubwo kubaho utagakora ni icyaha. Uri umukozi w'Imana, nibwo ndaguha umurongo, uravuze ngo ubwo tu Pawulo aravuga ngo mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nkigira mu cya Kristo. Mu byakozwe numa noneho igice cya 18 haranditswe ngo ryakozwe numu gice cya 18 haranditswe ijambo rikurikira ngo ryakozwe n'intumwa. Abavuga butumwa n'abapasiteri bashaka uturimo tw'amaboko tundi suw'amaboko nushaka ubu w'ubwenge uwo ari wo wese apfa kuba ari umurimo utari mu icyaha, umurimo ushobora gukuramo ibimutunga. Uwo murimo asiga uwo murimo uri gukorwa awukora mu buryo bumwe awusi, mbese aba afite akarima akuramo ibimutunga. Dore uko umuntu bavuze, kuko Pawulo aravuze ngo udakora ntakajye. Iyo ni Bibiliya. Kabiri ngo nababere icyitegererezo muri byose yuko ariko nanwe mukwiriye gukora imirimo. Gukora imiki? Imirimo. Kureka imirimo gukora. Abo mubona bigwa bagenda badakora imirimo na abo ngabo. Hari igitabo nasomye kiravuga ngo ubwo bunebwe mu by'umubiri ngo bujya bwafekita, bujya butera n'ubunebwe mu by'umwuka, bwafekita their spirituality, bya bijya bikora no ku by'umwuka byabo. Muri andi magambo, umukozi w'Imana ukora wese yarakwiye kugira ikintu akora. Dore Pawulo nawe wa wundi uvuga ngo mugere ikirenge, hari intumwa iruta Pawuluzi. Dore Pawulo, dore ibyo yakoraga. Ibyakozwe mu gice cya 18 haranditswe ngo hanyuma Pawulo aje i Korinto umwami Yesu amubonekerayo. Dore ku murongo, reka mpere ku murongo wa kabiri wa mbere. Hanyuma y'ibyo Pawulo
ava muri Atenayi aje i Korinto asangayo umuyuda witwaga Akwira avu wavukiye i Ponto wari uvuye mu Italiya vuba n'umugore we Prusikira kuko Kirawodiyo yari yarategetse abayuda bose kuva i Roma nuko aja kubasura ku murongo wa gatatu kandi kuko basangiraga umwuga abana nabo bakora imirimo bagenza gute bakora imirimo kuko umwuga wabo wari uwo kuboha amahema si Pawulo gusa babakozi b'Imana za ntumwa babaga bafite imyuga bakora ndetse bo bakoraga n'imyuga iciriritse ikoroshwa rugubyumva ikoroshye kuboha amahema ura bakoreshaga ikoro ni nk'abakorodoni cyangwa rwaro ruganda eh oya oya inganda industry revolution ndi bwose ubibajije kibazo nkana industrial revolution ije jo bundi mu mwaka kaga wajyari aba turi kuvuga ni intumwa izi ntumwa zakoze umurimo mu mwaka usaga uwijana mu ijana rya mbere mu kinyejana cya mbere izi ni intumwa ni itero rya Efeso ritangira muri 31 Yesu amaze gusubira mu ijuru Stefano yatewe amabuye muri 34 hanyuma ibyahishuwe wa Yohana yandi kino gitabo cy'ibyahishuwe cyanditswe mu mwaka w'ijana urabyumva ubwo mu iryo jana inganda zari ziriho industrial revolution inago za okay ugiye n'ubusano bw'inganda nako gwari uruganda nese no guteka no gucirimba bura n'ubucuzi nako si uruganda bitegwa n'uruganda uvuze icyari cyo mana rero n'abadukurikiye baraza kutubwira baza n'ibyanditswe ubundi habeho kugorora no kuvugurura sibyo ye kwivugurura no kugorora inzira nibyo yego okay na abadukurikiye rero ashobora kuba hari umuntu ufite ikibazo cyangwa se igitekerezo ndatekereza ko kutugeraho no kugeraho biroroshye ikoranabuhanga ryarabyoroheje igihe icyo ari cyo cyose bashobora kunyura muri comment cyangwa se byaba byiza bakaba baduha ukaba wabaha na nimero yawe ya telefone bityo umuntu wese ushaka ubusobanuro bwimbitse akaba yashobora kububona no kurushaho kugorora inzira sibyo yego muri iki gihe ubona ko hari amahame menshi atandukanye kandi bigaragara ko ashingiye kuri Bibiliya nda mu magambo make inama wagira abantu mu buryo bakwitwara muri ayo mahame atandukanye ntekereza ko insengero nyinshi zigenda zivuka zishingiye kuri ayo mahame kandi ari muri Bibiliya inama wagira abantu ni iyi nta nama ntanga inyuranye n'ibyanditswe byera bitanga ariko uvanze ibibazo byinshi ariko nta kosa ukoze bibaho waru uvanze kuvanga nimero zanjye ni 07 8 6 5 8 107 yego iyo niyo nimero nkoresha kuri telefone nete niba kuri WhatsApp reka ntanga iyo ngiyo hanyuma ibyigisho bigendanye n'ivugurura n'ubugorozi hari cano yitwa ivugurura n'ubugorozi ivuga kuri ibyo gusa ivugurura n'ubugorozi ivugurura n'ubugorozi hari na internet horaho no radio ya internet radio yitwa radiorise.18 studio ya 18 abazi bibamenyereye bya internet radio bazabibona aho ngaho yo radio horaho umunsi ku munsi ni internet radio yitwa ijwi ry'ubugorozi rero aho bazajya bahavoma byinshi cyane byabahesha ubugingo buhoraho kuri cyo warumbajije cyuko abantu bakwiye kwitwara muri iyi si y'amahame y'imyizerere n'amahame anyuranye kandi abantu bamenye Bibiliya bamenye impamvu yo kuvuka kwa aya madini n'ugusohora k'ubuhanuzi buvuze ngo hazaduka abahanuzi benshi b'ibinyoma kandi bayobye benshi bazababwira ati nta mahoro nta mahoro nta mahoro nta mahoro ariko bagamije kugira ngo abo babwiye ngo nta mahoro bagira akantu babatamika
mu kanwa kabo. Uwo murongo ni mika gatatu, umurongo wa gatanu ndi gusobanura mu uravuga.